Zaborinshya. Yesu ashimwe. Mwaramutse bene data mwese muteraniye ahatandukanye mu miryango yanyu. Umwami Imana nabahe umugisha. Muri iki gitondo ndagira ngo dufatanye dusangire ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, ibice 37. Turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 14. Ezekiyeli ibice 37 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 14. Reka dusome mu izina rya Yesu. Ukuboko k'Uwiteka kwangezeho, ansohora ndi mu mwuka, aramanura angeza mu kibaya cyari cyuzuyemo amagufwa. Anzenguruka naho yayakikije hose, maze mbona ari menshi cyane muri icyo kibaya, kandi yari yarumye rwose. Maze arambaza ati, mwana w'umuntu, mbese aya magufwa yabasha gusubira kubaho? Namusubiza nti, Mwami Uwiteka ni wowe ubizi. Arongera arambwira ati, hanurira aya magufwa maze uyabwire uti, mwa magufwa yumye mwe, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uku niko Umwami Uwiteka abwira aya magufwa ngo, dore ngiye kubashyiramo umwuka ngo mubeho, ngiye kubateraho imitsi mbakwizeho inyama, kandi mbatwikirize uruhu, bashyiremo umwuka mubone kubaho, mumenye yuko ndi Uwiteka. Nuko mpanura uko nategetswe, ngihanura habaho guhinda, mbona isi itigita, amagufwa araterana, igufwa risanga irindi ryaryo. Nuko nitegereje mbona imitsi iyafasheho, maze inyama ziyameraho, byoroswa uruhu, ariko nta mwuka wari ubirimo. Maze arambwira ati, hanurira umuyaga, uhanure mwana w'umuntu, maze ubwire umuyaga uti, uku niko Umwami Uwiteka avuga ngo, uturuke mu birere bine wa mwuka we, uhuhe muri iyo mirambo, kugira ngo ibeho. Nuko mpanura uko yantegetse, maze umwuka uyinjiramo. Nuko ibaho, ihagarara ku maguru yayo, yiremamo inteko nyinshi cyane. Maze arambwira ati, mwana w'umuntu, ayo magufwa n'ay'ab'inzu ya Isirayeli yose. Dore baravuga bati, amagufwa yacu arumye, kandi ibyiringiro byacu biraheze, twaciwe burundu. Nuko rero hanura ubabwire uti, uku niko Umwami Uwiteka avuga ngo, dore ngiye gukingura ibituro byanyu, mbibakuremo mwa bwoko bwanjye mwe. Nzabagarura mu gihugu cya Isirayeli. Muzamenya yuko ndi Uwiteka igihe nzaba maze gukingura ibituro byanyu, nkabibakuramo mwa bwoko bwanjye mwe. Kandi nzabashyiramo umwuka wanjye, mubone kubaho. Nzabashyira mu gihugu cyanyu bwite, mumenye yuko ari jye Uwiteka wabivuze, kandi mbikomeje, niko Uwiteka avuga. Amen. Bene data, nyuma y'iminsi 7 ishize itorero turi mu masengesho, twashoboye gusengera ibyifuzo bitandukanye, kandi ndahamya neza yuko iki cyabaye igihe cyiza ku bakristo benshi cyane mu miryango myinshi, aho abantu batari bakibona ibihe byo kwegerana ngo basenge, baterane, baganire. Iki cyabaye igihe cyiza cyane cyo kongera kwegeranya imiryango. Yesu ashimwe, kuko ibihe byose ajya abibonamo umusaruro, abibonamo urwunguko. Itorero ryo mu rugo ndahamya neza yuko muri iki gihe riri guhembuka. Ubwo rero Imana yo nta gihombo ifite muri ibi ngibi, kuko byose bifataniriza hamwe kuzanira ibyiza abana b'Imana. Uyu munsi rero nifuje ko twaganira kuri aya magambo tumaze gusoma. Umutwe w'aya magambo ndagira nti, haracyariho ibyiringiro. Yesu ashimwe. Haracyariho ibyiringiro rwose, nubwo abantu benshi muri iki gihe buzuye ibibazo, batekereza byinshi, bibaza byinshi kubiriho, n'ibyo batari babona bakibaza ngo bizamera bite. Ubundi umuntu umwe yigeze avuga ngo, iyo witegereje ibihe bya none, usanga abantu bose, abato n'abakuru, abasaza n'abakecuru, abagabo n'abagore, abahungu n'abakobwa, abize n'abatarize, abatunzi n'abadatunze, abakomeye n'aboroheje, abategeka n'abategekwa, usanga hari ikintu kimwe abo bantu bose ngo bagenda bahuriraho muri ibi bihe by'iminsi y'imperuka. Ngo ikintu bahuriraho ni uko usanga umuntu wese muri we aba afite ikintu yibaza, kandi kutakibonera igisubizo byihuse ngo kikamutera kwiheba muri we, nubwo atabigaragaza ariko bikaba bihari.
uwo mwanditsi we yaravuze ngo kwiheba kubaye nk'icyita rusange. Abizi imibare muzi icyo bitaga denominateur commun cyangwa se icyita rusange. Ibyo rero ngo bigaragaye yuko n'ubwihebe muri iki gihe bubaye icyita rusange ku bantu bose, abato n'abakuru, abakomeye n'aboroheje, abakire n'abakene, abahanga n'abaswa. Icyo ni icyita rusange. Umuntu wese, abahanga hari ibyo bagenda babona bakabivumbura, nabyo ubwabyo bakibaza ibizakurikira bikabatera kwiheba. Abakire hari uburyo babona ubukungu bw'isi bugenda bunyeganyega, bakibaza ngo mbese bizagenda bite. Ababyeyi bafite abana hari igihe babareba bakavuga bati aba bana bizagenda bite, bazakura bate, baziga bate, nzababeshaho. Uwabyaye akaba yakwihebeshwa nuko afite abana ariko akaba atari kubona uburyo azabarera. Ingumba nayo ugasanga yihebeshejwe nuko itabyaye, ikavuga ati ibyanjye mfite nzabisigira nde. Umuntu wese mu ruhande rwe ugasanga afite ako kantu k'ubwihebe. Nyamara ubutumwa tugiye kuganiraho none ni ubutumwa bubwira umuntu wese ngo nubwo hari icyakwihebesheje, nubwo hari icyaguhagaritse umutima, nubwo hari icyo uri kureba ukabona imbere utari kuhabona neza, ariko haracyariho ibyiringiro. Yesu ashimwe. Abisirayeli nabo banyuze mu bihe nk'ibyo ngibyo. Ubundi mu Bisirayeli hari ibintu bitatu cyane bahaga agaciro. Hari ibintu bitatu byakoraga ku mitima yabo. Abisirayeli bumvaga banezerewe, bumvaga bibateye ishema kumva bafite Imana bavugaga ngo Imana ya sogokuru Aburahamu. Icyo kintu cyabateraga ishema, bakumva bafite isumbwe rikomeye, kandi rwose koko byari n'ukuri. Ni mu gihe kugira Imana nta kindi wabigereranya. Ikindi kintu cya kabiri bishimiraga cyane, bishimiraga yuko bafite igihugu cyabo cya Isirayeli. Bumvaga banejejwe nuko bagifite. Ibyo ngibyo rero nabyo ni ibisanzwe. Umuntu kunezezwa nuko afite igihugu ni ibintu byiza cyane. Mujye mureka twishimire kandi tunezererwe Imana kuko natwe dufite igihugu. Hari ikindi kintu cya gatatu. Abisirayeli bari bafite urusengero rwabo rwari rwubatse muri Yerusalemu. Rwa rusengero Salomo yari yarubatse rwari ishema kuri bo cyane, kurugira no kumva iby'Imana yari yararuvuzeho n'amasezerano akomeye. Rwose cyari ikintu gikomeye. Kugira urusengero ni ibintu byiza. Yesu ashimwe. Reka rero mvuge ngo ibyo bintu uko ari bitatu Abisirayeli byabateraga ishema bikabanezeza, ariko igihe kimwe byaje kugera ubwo Abisirayeli basa naho babona yuko ibyo bintu batakibifite. Bahuye n'ibibazo byinshi, kandi ibibazo nabyo byari bifite inkomoko. Iyo babaga bagomeye Imana yajyaga yemera yuko ababisha babo, abanyamahanga babatera, benshi bagapfa, abandi bakajyanwa ari imbohe, bakaba abanyagano. Icyo gihe rero cyo mu bunyage nicyo Abisirayeli bari barimo. Urumva yuko igihugu ntabwo bari bakigifite, ntabwo bari bagifite rwa rusengero. Noneho bigera n'igihe batangira gutekereza yuko burya n'Imana batakiri kumwe nayo cyangwa se batakiyifite. Murumva ko bari bihebye cyane, bari mu bwihebe bukomeye cyane. Nuko noneho iki gihe rero nibwo umuhanuzi Ezekiyeli yahawe ubu butumwa, ahabwa ubu buhanuzi bukomeye cyane Imana yamutumyeho. Ngo yari mwiyerekwa, Imana iramubwira ngo haguruka. Yesu ashimwe. Haguruka. Hari ibyo yari igiye kumutuma, hari ubutumwa yari imufitiye, cyangwa se yari ifitiye bariya Abisirayeli bari baratataniye hirya no hino. Hari icyo yashakaga kubibutsa, hari icyo yashakaga kubabwira. Ibwira Ezekiyeli rero ubu butumwa aribwo dusomye muri iki gice cya 37. Ezekiyeli yavuze ibintu bitangaje cyane. Aravuga ngo ukuboko k'Uwiteka kwangezeho. Munyemerere dusesengure twihuse aya magambo, ngo ukuboko k'Uwiteka. Akenshi cyane iyo usomye mu mvugo ya Bibiliya ukumva ahantu havuga ngo ukuboko k'Uwiteka, haba harimo ubusobanuro bwinshi cyane. Ariko reka nivugire ngo ukuboko k'Uwiteka. Natwe iryo jambo kenshi tujya turikoresha. Haleluya. Hari igihe umuntu aba ari mu bintu bikomeye, umuntu yari ari nko mu imodoka yajya kugira nk'impanuka, yatsikira gatoya, noneho abantu bose bakikanga. Nyuma yaho umuntu yaza kubara inkuru akavuga ati habaye ukuboko kw'Imana niko kwadutabaye.
hari igihe umuntu agera mu burwayi akaremba, yagera kure cyane, noneho yazakiruka yajya gutanga ubuhamya akavuga ati nabonye ukuboko kw'Imana. Murumva bifite ubusobanuro, ukuboko kw'Imana. Abasobanura rero hari aho bageze baravuga ngo iyo umuntu avuze ukuboko kw'Imana aba avuze ibintu byinshi cyane, aba avuze kwa kuboko kw'Imana gutabara, kwa kuboko kw'Imana gutanga icyerekezo, kwa kuboko kw'Imana gusiga umuntu amavuta kubera ubundi butumwa bukomeye cyane agiye gusohoza. Aha rero Ezekiyeli nawe ukuboko kw'Imana kwamugezeho, navuga ngo kwari kuje kumuha izindi mbaraga, kwari kuje kumusigira amavuta, kuko yaragiye guhabwa ubuhanuzi bukomeye cyane, yaragiye gushyira Abisirayeli. Haleluya! Ukuboko kw'Imana. Hari ikindi yavuze ngo Uwiteka aransohora. Ukuboko kw'Imana yo kurambuwe kujya kutwereka n'icyerekezo, tukamenya aho tugana, tukamenya aho twerekera. Ukuboko kw'Imana kuratuyobora, ukuboko kw'Imana kuratwerekeza, abantu ntibagende nk'abarindagira. Aya magambo ndaza kuyagarukaho. Ezekiyeli rero arakomeza aravuga ngo aransohora, ngo narindi mu mwuka, yari ari mu iyerekwa, ngo aransohora ngo anjyana ahantu hari amagufa, ngo hari mu kibaya, ngo hari amagufwa, ngo ariko amagufwa yumagaye, bigaragara ko hari imirambo y'abantu bapfuye kera byararangiye, amagufwa yarumye. Ezekiyeli tekereza rero, yataba yaramburiwe ukuboko n'Imana ngo ahabwe imbaraga zidasanzwe, ngira ngo yari kugira ubwoba akanirukanka, ariko ukuboko kw'Imana kujya kudutinyura. Niyo tunyuze mu gikombe cy'ibibazo, ukuboko kw'Imana yo kuturamburiwe tujya dutinyuka. Ezekiyeli arahagarara kugira ngo yumve icyo Imana ikomeza kumubwira. Reka manze ngaruke inyuma gatoya mvuge kuri aya magambo. Ukuboko kw'Imana uburyo kudusohora kukatujyana. Iyo Imana ishaka kugukoresha, iyo Imana ishaka kugukoresha mu bihe bidasanzwe, igikwimura ikakuvana mu mateka amwe ikakwinjiza mu yandi mateka. Ezekiyeli yaradamaraye, ari aho ngaho, ari mu rugo rwe, ari mu nzu ye, ariko noneho ngo ukuboko kw'Imana kuramujyana, kumujyanya ahantu h'ikibaya, ahantu hateye ubwoba, ahantu umuntu atapfa gutinyuka kwijyana. Iyo Imana igiye kugukoresha ibintu bikomeye cyane, iraguhindurira, irakwimura, ikagira aho ikujyana. Ubu ngubu dushobora kuba turi gutekereza kuri ibi bihe turimo, ariko Imana ifite umugambi. Imana ifite umugambi wo kuba iri kunyuza abantu, iri kunyuza itorero by'umwihariko mu gikombe nk'iki ngiki, nuko hari andi mateka yandi ishaka kurema. Itorero tumaze igihe abantu ubona bagenda uko babyumva, batekereza uko babyumva gusa, ukabona ndetse rimwe na rimwe abantu bari kugenda bisanisha n'ibindi byose bibonetse, ariko Imana yo nyiri itorero irarifuhira kandi ikarigiraho umugambi mugari. Imana ikaba yakwemera ko tunyura mu gikombe nk'iki ngiki kugira ngo byanze bikunze ihindura amateka, noneho yongere idukangure, idukore ku maso, ituvane mu mudamararo, yongere itwibutse ibihe byo gusenga, yongere itwibutse ibihe byo guhamya ubutumwa bwiza, yongere itwibutse ibihe byo gukiranuka, ibihe byo kwezwa no kubaho dutegereje kugaruka k'Umwami wacu Yesu. Imana rero ikemera yuko hari ibintu bimwe bigomba guhinduka. Ubu hari ibintu biri guhinduka, hari ibyo Imana iri guhindura mu itorero, hari ibyo Imana iri guhindura mu miryango, hari ibyo Imana iri guhindura mu bantu, hari ibyo Imana iri guhindura mu bihugu, hari ibyo Imana iri guhindura ku isi yose, kugira ngo abantu bongere bakanguke. Haleluya! Ezekiyeli rero ngo aragenda, Imana iramujyana, imuvanye ahantu yumvaga adamaraye aguwe neza, ariko none imujyanye muri mission idasanzwe. Aravuga ngo iramwerekeza. Twari twavuze ku ijambo rivuga ngo ukuboko kw'Imana yo kugaragaye gutanga icyerekezo. Iyo umuntu ari mu cyerekezo cy'Imana, burya nibwo abasha kuyikorera neza. Hari igihe nyamara no mu rugendo rw'umuntu ajya agenda bikaba byagaragara yuko yataye icyerekezo. Dushobora kubona inkuru nyinshi cyane muri Bibiliya z'abantu Imana yagiye ihamagara ikabaha icyerekezo bazakoreramo, ariko igihe cyagera ugasanga cya cyerekezo bakivuyemo, bagitaye. Umwami Sawuli turabizi neza yuko igihe Abisirayeli basabaga Imana ngo ibahe umwami, Imana yarabemereye ibaha umwami Sawuli, kandi koko yashakaga kuzamukoresha. Sawuli nawe aba umwami,
ariko igihe kigeze ntiyatinze atangira guteshuka. Amaze guteshuka avuye mu cyerekezo cy'Imana, avuye mu mugambi w'Imana, byagaragaye neza yuko Sawuli yatangiye kugenda akora nabi kuko yari yarahushije intego. Hari n'abandi benshi dushobora kubona Samusoni Imana yatumye avuka ifite umugambi wo kuzamukoresha umurimo ukomeye, kuko icyo gihe ubwoko bwabo bw'Abisirayeli bari mu bibazo byinshi cyane byo kuboneranwa n'abanyamahanga. Imana isanga ababyeyi ba Samusoni ibabwira ko igiye kubaha urubyaro, igiye kubaha umwana, kandi baha n'amabwiriza azagenga uwo mwana. Imana yari yababwiye ngo ntihazagire icyuma cyogosha kizagera ku mutwe we, ngo kandi ngo ntihazagire igitonyanga cya vino kizagera mu kanwa ke. Ayo mabwiriza bari bayafite. Samusoni arakura, ntiyigera yogoshwa. Samusoni arakura, bakajya babona ari umusore ufite imbaraga zitangaje. Imana itangira no kumukoresha ibintu bitangaje, ariko igihe cyaje kugera Samusoni ava mu cyerekezo cy'Imana. Samusoni avuye mu cyerekezo cy'Imana, murabizi cyamuvanye mu cyerekezo cy'Imana ni ikibero cya Maraya Delila. Kujya mu ndaya, kujya mu busambanyi byamuvanye mu cyerekezo. Hari abantu baba bari mu cyerekezo cy'Imana, ariko ibyaha bikabavana mu cyerekezo. Itorero naryo iyo tutitonze, hari igihe ibyaha cyangwa se kurangara bishobora kutuvana mu cyerekezo Imana yari ifite ku itorero. Ariko Imana rero ifuhira itorero ryayo, ntabwo igiceceka, ikora uburyo bwose kugira ngo yongere dukebure, yongere igarura abantu mu cyerekezo cyayo. Samusoni rero muzi yuko amaze gutakaza icyerekezo, muzi byamubayeho, muzi n'iherezo ribi yaje kugira. Imana nidufasha. Nigeze nsoma agatabo kamwe k'abantu bari mu bwato, aya mato manini agenda mu nyanja nini. Noneho umuyobozi w'ubwo bwato, ni kimwe n'andi mato yose, yari afite akuma kamufashaga kumenya ibyerekezo. Munyemerere mbe nagashakira izina, mvuge ngo ni indangacyerekezo. Ubundi ako kuma bakita busole. Iyo busole niyo bifashisha kugira ngo bamenye ibyerekezo, bakamenya bati aha ni mu majyaruguru, aha ni mu majyepfo, aha ngaha ni tugana, turaba tugiye iburasirazuba, turaba tugiye iburengerazuba. Ni indangacyerekezo. Ako kuma rero ahantu kari karambitse, aho kari, noneho ngo umugenzi umwe wari winjiye muri ubwo bwato yaje kuza afite igikapu cye cyari kirimo ikindi kintu gitangaje ndaza kubabwira. Ngo igikapu kirambika aho ngaho, noneho urushinge rw'iyo ndangacyerekezo rw'iyo busole ruhita rukururwa. Icyo kintu nta kindi harimo rukuruzi cyangwa simaku cyangwa ema. Ni cya cyuma kimwe iyo ugishyize ahantu, utundi twuma twose kubera imbaraga z'icyo cyuma tugenda tugisanga, ni rukuruzi. Noneho kubera ko igikapu cye cyari kirimo iyo ema cyangwa iyo rukuruzi cyangwa iyo simaku, urushinge rw'indangacyerekezo rwahise rukururwa narwo rwerekera mu cyerekezo aho ya simaku iri cyangwa se ya rukuruzi iri. Abantu rero baba bagize akaga ariko ntibabimenya, barakomeza baragenda. Noneho umupilote w'ubwato yajyaza yakubita ijisho ku ndangacyerekezo akavuga ati sawa turi kugenda. Baratana batinzira, baragenda bararorongotana. Urugendo rwagombaga ngo kumara nk'iminsi 8, bagiye kubona babona bageze mu minsi 12 bataragera iyo bajya. Bagatangira bakibaza bati byagenze bite kuri urugendo rutajyaga rufata iminsi inganirya, hari mu nyanja ngari. Noneho igihe kigeze nibwo bagenzuraga, bagiye kugenzura basanga burya muri cya gikapu cya wa mugenzi harimo rukuruzi yatumye indangacyerekezo ibayobya. Imana nidufashe. Imana nidufashe, kuko natwe abakristo hari ibintu bimeze nka rukuruzi, bimeze nka simaku, bimeze nka ema, rimwe na rimwe bijya bidukurura bigatesha abantu icyerekezo bari barimo. Icyubahiro kibasha gutesha umuntu icyerekezo cy'uburyo yakoreraga Imana. Ubutunzi hari igihe bujya buba nka ya rukuruzi, rimwe na rimwe ugasanga bukuruye umuntu bukamuvana mu cyerekezo. Imiryango, amoko n'ibindi byose hari igihe bijya biba rukuruzi, ugasanga umuntu arakuruwe avuye mu cyerekezo cyo gukiranukira Imana.
hari byinshi cyane muri iki gihe, hari n'ubwenge bwinshi cyane n'ubuhanga rimwe na rimwe. Iyo umuntu atabaye maso, hari igihe ubuhanga nabwo n'ubwenge bujya buhinduka rukuruzi, ituma indangacyerekezo yacu ishobora kudutanisha, tukayoba, tukibwira ngo turacyari kugendana n'Imana, nyamara twaravuye mu cyerekezo cyayo. Imana nidutabare kugira ngo no mu byo turi kwiga muri iki gihe twongere turebe niba tukiri mu cyerekezo cyo gukorera Imana, mu cyerekezo cyo kubahisha Imana, mu cyerekezo cyo gukiranukira Imana. Abakuru n'abatoya, abagabo n'abagore, abayobozi n'abayoborwa, twese twongere twigenzure turebe niba icyerekezo Imana yashakaga ko duhagararamo, niba icyerekezo Imana yashakaga ko tugenderamo aricyo twari tukirimo. Erega ijambo ry'Imana ryatugiye imbere muri iyi minsi, ryaratubwiye riravuga ngo abantu bitiriwe izina ryanjye nibicisha bugufi bagashaka mu maso hanjye, nzabumva mbakirize igihugu mbatabare. Abantu bitiriwe izina ry'Imana, itorero ry'Imana, nitwicisha bugufi tugashaka mu maso h'Imana, tukihana, ngo Imana ibasha gutabara igakiza. Ariko rero muri ibyo ngibyo byo kwicisha bugufi, muri ibyo ngibyo byo gushaka mu maso h'Imana, twongere turebe niba twari tugihagaze mu cyerekezo Imana idushakamo cyangwa se Imana itwifuzamo. Mwami Yesu Kristo aduha umugisha. Gutakaza icyerekezo rero ni ingorane ikomeye, kandi tubonye yuko hari bishobora gutuma abantu batakaza icyerekezo. Ariko mwene data untegeye amatwi muri iki gitondo, ndakwinginga ngo ugenzure niba ukiri mu cyerekezo cy'Imana. Yesu ashimwe cyane. Reka dukomeze rero n'igice cya kabiri muri iki cyigisho, dukomeza tureba ubutumwa cyangwa se icyo Imana yabwiriye Ezekiyeli muri kiriya kibaya, muri kiriya gikombe. Ngo Ezekiyeli ngo amaze kubona ya magufwa yararundanijwe aho ngaho, ngo yari menshi, ngo kandi yumye, ngo yumvise ijwi ry'Imana rimubaza ngo mbega mwana w'umuntu, aya magufwa yakongera kubaho, yasubira kubaho? Ezekiyeli wumva igisubizo cyiza yatanze. Iyo umuntu yakozweho n'ukuboko kw'Imana, ntajya ahubuka gutanga ibisubizo, ntajya yihutira kuvuga, arabanza agatekereza. Kuko Ezekiyeli yari yagize umugisha wo kuramburirwa ukuboko kw'Imana. Yaratekereje, aravuga ngo mbese Imana imbajije niba aya magufwa yabaho, ubundi ijya kurema umuntu ko ijambo ryayo rimbwira ko yamuremye mu mukungugu, yananirwa noneho kuhera no ku magufa? Ariko se no mu bwenge bwanjye no mu bitekerezo byanjye koko nahangara nkavuga ngo aya magufwa yumagaye atakirangwaho n'uruhu, atakirangwaho na kabiri na gatoya, koko yakongera akabaho? Reka ibi bintu ne kwihutira gusubiza, ntaza gusubiza nabi, reka mbiharire nyirabyo. Hari ibintu bimwe burya tutagomba kwirirwa twebwe dushaka kujya kwimena umutwe tuvuga ngo nibi. Ubu ngubu icyorezo kiriho cyavugishije abantu cyane, bati impamvu niyi. Ariko impamvu ifitwe n'Imana, impamvu izwi n'Imana. Niyo mpamvu dukwiriye gucishwa bugufi, tugategereza icyo Imana ishaka, ahubwo twebwe tukavuga ngo Mana twigishe kumenya ubushake bwawe. Ezekiyeli rero wagiye gusubiza yaravuze ngo Mwami Uwiteka ni wowe ubizi. Niba aya magufwa yakongera kubaho urabizi, niba kandi bitanashoboka ibyo nabyo ni wowe ubizi. Noneho Imana iramureba iravuga ngo Ezekiyeli reka noneho nkomeze mukoreshe, kubera yuko aracyacishijwe bugufi, aracyamenya ko ibintu byose ninjye ubifite, ninjye ubyerekeza, ninjye ubijyana aho nshaka. Iramubwira ngo ngaho rero hanurira aya magufwa. Ezekiyeli aratangira arahanura, ngo atangiye guhanura, ngo agiye kubona ngo yumva haje igishyitsi. Igishyitsi cyinshi kiranyeganyeza aho yarari, ngo agiye kubona na ya magufwa aratangiye aranyeganyega, ngo aranyeganyega. Itekereza ibyo bintu, ngaho nawe birebe ukuntu byari bimeze. Amagufwa ari kunyeganyega, ibintu byose akajya abona amagufwa atangiye kweguka, amagufwa y'amaguru, amagufwa y'amaboko, uduhanga n'ibindi byose akabona bitangiye kunyeganyega. Arabwirwa ngo komeza uhanure.
uko ari guhanura ngo agiye kubona ngo abona amagufwa ngo habaye umuvundo mwinshi cyane, ngo igufwa ryose rikeguka rikagenda rishakisha rimenengana rishaka iryaryo. Igufwa ryo mu kibero rigashaka umurundi, rigashaka iryo mu itako, bikiteranya, imbavu, rutirigongo, uduhanga tukajyaho. Ezekiyeli ngo arabireba byose, arabyitegereza, ariko agakomeza akabwirwa ngo hanura, hanura. Ni ijambo ryiza cyane. Burya iyo tuvuga ubutumwa bwiza tuba turi kubwiriza, ariko Imana yo niyo yikorera. Imana ikikorera, Imana igakora umurimo. Burya ngo iyo tubwiriza ubutumwa tuba tumeze nk'abari guhanurira amagufwa yumye, ariko imbaraga zisumba byose nizo zibasha gutuma ayo magufa agaruka mu buzima. Niyo imbaraga z'Imana nizo zituma abantu bari basinziriye, abantu bari baribagiye iby'Imana bongera bakagira ubuzima. Ngo Ezekiyeli ngo agiye kubona ngo abona igufwa ryose riragiye risanga iryaryo, rikicomeka, bikihuza. Ezekiyeli ngo agicecetse arabwirwa ngo komeza uhanure. Hari igihe rimwe na rimwe rero twebwe tujya tubwiriza tukibwira ngo ibintu byaciyemo, ngo ibintu byagenze neza, ariko burya hari ikintu kimwe kijya kiba. Tumaze igihe tujya mu biterane, abantu bakabyina, abantu bagasimbuka, tugatanga amakuru tuti rwose cyari igiterane cy'umugisha, ariko ugasanga rimwe na rimwe byari bikimeze gusa nk'amagufa ari aho ngaho, ariko amagufa atarajyaho umubiri, amagufa atarajyaho imitsi, amagufwa akiri aho ngaho. Ezekiyeli rero ngo uko yakomezaga guhanura ngo niko ibintu byagendaga bikurikirana. Dukomeze tuvuge ubutumwa tudacogora. Yesu ashimwe. Ezekiyeli ngo arahanura ngo agiye kubona ngo abona ngo imitsi ngo iraje, ngo yijya kuri bya bikanka bimwe yari yabonye, bya biskelete, ngo abona imitsi biteyeho. Ngo agiye kubona ngo arabwirwa ngo komeza uhanure, inyama zikaza zikajyaho, komeza uhanure, ngo uruhu rukaza rukajyaho. Ngo ariko hari ijambo rimwe ryantangaje, ngo ibyo byose nubwo hari urusaku rumeze rutyo, nubwo byanyuranagamo bityo, ngo nta mwuka wari ubirimo. Murabizi yuko hari ibintu byinshi cyane tujya tuwamo bikabamo urusaku rwinshi, ariko umwuka atarabibamo, umwuka adahari. Tukabyina cyane, tukaririmba cyane, tugasimbuka cyane, ariko wajya kureba ugasanga nta mwuka wari wabigeramo, nta mwuka ubirimo. Turakeneye rero gukomeza guhanura kugira ngo n'umwuka aze. Ezekiyeli ngo agiye kubona abona ni imirambo iryamye aho ngaho gusa, imirambo iri aho ngaho. Hari igihe rimwe na rimwe Imana ishobora kutwitegereza mu buryo bw'umwuka, ikabona mu matorero, ikabona mu nsengero, abantu bari aho ngaho baruzuriranye, ni benshi, ariko rwose nta bugingo bw'umwuka bubarimo, bameze nk'imirambo idafite umwuka wera. Imana nidufashe. Ezekiyeli abwirwa ngo komeza uhanure, ngo hanurira noneho umuyaga. Ngo atangiye guhanurira umuyaga ngo uturuke mu birere byose, ngo nibwo ngo umuyaga ngo uraza, ngo utangiye guhuha kuri ya mirambo. Ngo agiye kubona ngo akabona ya mirambo ngo imwe ngo itangiye gufungura amaso, ngo akabona ngo imwe itangiye kunyeganyeza ingohe, ngo akabona n'indi itangiye kweguka. Akabwirwa ngo komeza uhanure. Umwuka wera yaje ni utanga ubuzima, umwuka wera yaje ni utanga ubugingo. Ibindi byose dushobora kubibamo, ariko umwuka wera yadahari nta buzima buba buhari, abari nk'imirambo misa iri aho ngaho. Ariko dukeneye umwuka wera w'Imana. Icyama iki gikombe tukazakivamo itorero ryongeye kumenya agaciro ko kubana n'umwuka wera, itorero ryongeye kumenya agaciro ko gukorana n'umwuka wera. Ndabikeneye, nawe urabikeneye mwene data, abakuru barabikeneye, abato barabikeneye, urubyiruko rwacu rukeneye umwuka wera, abagabo bakeneye umwuka wera, abashumba dukeneye umwuka wera, abavuga butumwa bakeneye umwuka wera, abakristo bakeneye umwuka wera, abanyarwanda twese dukeneye umwuka wera. Haleluya. Ezekiyeli ngo agiye kubona abona noneho ba bantu barahagurutse, kuko ubuzima bwabagezemo. Bamaze guhaguruka aho umwuka wera yageze, umva ikintu gitangaje, haba gahunda. Aho umwuka wera ari haba gahunda. Uwo mwanya ngo agiye kubona abona abantu bose ngo biremye inteko nk'amakipe, bakajya bagenda, abantu bose bakagenda bagahagarara ahabo, bagahagarara ahabo. Iyo umwuka wera aje nta muvundo, ibintu byose bigenda muri gahunda. Hari umwana umwe ujya uririmba ngo ibya Yesu ni ku murongo. Iyo Yesu yahageze, umwuka wera wahari, usanga ibintu byose biri gukorwa muri gahunda.
noneho ngo barahagarara ngo noneho ngo bameze ngo nk'ingabo ziteguye urugamba, ngo bameze nk'abantu rwose biteguye koko gukoreshwa. Ezekiyeli akiri muri ibyo ngibyo yabwiwe amagambo akomeye cyane. Arabwirwa ngo mwana w'umuntu, ngo uku nguku ibi wabonye niko ubwoko bw'Abisirayeli bumeze. Bari kwibwira yuko byabarangiranye, ibyiringiro byabo baravuga ngo byaraheze, bibwira yuko nabataye. Nakubwiye mbere gatoya mu gice cya mbere yuko kuba bari batakiri mu gihugu cyabo, bakaba bari batagifite rwa rusengero, bumvaga yuko n'Imana itakiri kumwe nabo. Ibyo bintu rero byari byarabazaniye ubwihebe. Mu yandi magambo, kuri bo babonaga amazi yararenze inkombe. Ariko reka nze nkubwire, natwe hari ibintu tujya tugeramo ukabona bisa naho amazi yarenze inkombe, ariko inkombe zijya zirengerwa n'iz'abantu, inkombe y'Imana ntabwo igirengerwa. Urukundo rw'Imana, umwanditsi yaravuze ngo urufatiro, ngo nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana yacu ruracyahagaze, ngo rwanditsweho yuko Uwiteka azabe. Uwo nguwo ni Pawulo yandikiraga Timoteyo, aravuga ngo urufatiro rw'Imana yacu ruracyahagaze. Urwo rufatiro nyashaka kurugereranya n'urukundo rw'Imana. Umwanditsi wa Zaburi mu gice cya 11 umurongo wa 3 nawe yaravuze ngo niba imfatiro zishenywe umukiranutsi yakora iki? Njya ntekereza cyane ngo burya hari imfatiro zimwe tujya tubaho ariko zibasha gusenyuka, hari imfatiro tujya twishingikirizaho ariko zibasha gusenyuka. Uwo mwanditsi rero aravuga ngo imfatiro zishenywe umukiranutsi yakora iki? Ni imfatiro nyine zijya zisenyuka, ariko hari urufatiro rudasenyuka. Nubwo byamera bite, nubwo byagenda bite, urufatiro rw'Imana ruracyahagaze. Ni rwa rukundo Imana ikunda bari mu isi, nubwo tuyihemukira, nubwo kenshi tuyibagirwa, ariko urukundo rw'Imana ruracyahari. No muri ibi bihe bigoye isi yose, no muri ibi bihe byashobeye abakomeye n'aboroheje, muri ibi bihe bitumye isi yose inyeganyega, ubukungu bw'isi bukanyeganyega, ngaho nawe tekereza ikintu kije kimeze gitya, gifite imbaraga zingana gutya. Merutse kuba ndahantu nganira n'abantu, ndababwira ngo erega byanashoboka ko iki cyorezo ari nka ka SMS gatoya Imana yoherereje abari mu isi twese, kugira ngo yongere idukebure, kugira ngo yongere idukangure. SMS ubundi njya numva bavuga ngo n'ubutumwa bugufi, ubutumwa bugufi nibwo Imana itwoherereje. Ariko ubutumwa bugufi ka SMS kamwe kitwa coronavirus kanyeganyeje isi yose, gatumye ubukungu bw'isi buhungabana. Inganda zimwe zirakinze, indege zirahagaze mu kirere ntizigenda, amato arahagaze, ibintu byinshi cyane ntibiri gukora none, amazu arakinze, yewe n'insengero zirakinze kubera ka SMS kamwe. Nahoze ntekereza muri iki gitondo nkibaza ngo mbese ka SMS kamwe k'Imana ko katumye ibintu bimera bitya, umunsi izabumbura igitabo umunsi izabumbura igitabo igiye gucira abari mu isi amateka, bizacura iki? Bizagenda bite? Niba SMS imwe y'icyorezo ishobora kunyeganyeza isi yose bikagenda bitya, yemwe ni mucyo ducishwe bugufi, dushaka Imana, twegera Imana, kuko Imana iradusumba, Imana irakomeye, kandi ibyo yashaka byose yabigenza uko ishaka. Imana nidufasha. Bityo rero ndagira ngo nkubwire ngo nubwo Abisirayeli nabo babonaga amazi yararenze inkombe, ariko urukundo rw'Imana rwari rugihagaze, rwari rukiri kuri bo. Imana yari kibafitiye umugambi. Natwe nubwo tubona bisa naho abantu bari kuvuga batamaza arenze inkombe, n'ibihugu by'ibihangange byayobeye uburyo bigenza, urukingo rwabuze, ubuvuzi bwabuze, abantu bari gupfa ari benshi, biragenda bite? Abantu bose ubu ngubu nyine cya kindi natangiriyeho mvuga ngo abantu bose bihebeshejwe n'ibiriho, bakibaza n'ibyenda kuba n'ibizakurikira, bati ibi bintu nibitinda n'inzara izazimagiza ibihugu byose. Ariko imuhumure, imfatiro zanyeganyeze, ariko hari urufatiro rumwe rutanyeganyega, hari urufatiro rumwe rw'Imana.
urukundo rw'Imana ruracyatwikiriye abari mu isi bose. Urukundo rw'Imana ruracyashaka ko abantu bakizwa bakihana. Icyampa tukabivanamo isomo rikomeye, abato n'abakuru, abakomeye n'aboroheje, tukavuga ngo igisigaye ni kimwe, ni ukwisunga urukundo rw'Imana. Imana akaba ariyo yonyine yagira ikidukorera. Yesu ashimwe. Nyemerera nkubwira kandi gakuru gatoya nigeze nsoma mu gitabo, ngo ni umushakashatsi umwe wajya gukora ubushakashatsi ku bintu by'imitingito cyangwa se imishyitsi, tremblement de terre. Ibi ngibi bijya biba ukumva ibintu byose biranyeganyeze. Noneho ngo bamurangira ahantu hamwe muri Amerika y'amajyepfo, hari ahantu ngo hakunze kuba imishyitsi kenshi cyane, iyo mishyitsi igiba. Noneho ajyayo ngo akora urugendo yiteguye gukora ubushakashatsi kugira ngo amenye imishyitsi ikiyitera n'uburyo bigenda yo hariho umushyitsi cyangwa se umutingito. Noneho ngo ahageze afata icyumba muri hoteli, ntibyatinze igihe kigeze ngo agiye kumva yumva koko imishyitsi iratangiye, haza umutingito mwinshi. Ashaka kubanza kumenya, mu bushakashatsi yari afite byinshi yari agendereye kumenya, ariko yashatse kumenya ngo iyo umushyitsi ubayeho, iyo umutingito uriho, mbese ni hehe hanyeganyega, ni hehe habasha kutanyeganyega. Ngo ahise asohoka mu cyumba cye ajya hanze, ngo aritegereza abona inzu nziza yari aryamyemo nayo iri kunyeganyega. Yitegereje ibiti byo muri ubwo busitani yari ahagazemo, abona byose nabyo biri kunyeganyega. Akumva ubutaka ahagazeho buri kunyeganyega. Ngo hirya hari ikiyaga, agiye kubona akajya abona nacyo ibintu biri kunyeganyega, ndetse akabona n'amabuye amwe atangiye kwibirandura muri iyo nyanja. Ngo yibaza ibyo ari byo, kuko wari umutingito ngo amaze akanya. Noneho ngo yari umukristu, yari yarigeze asoma ijambo ry'Imana, aravuga ati reka nze ndebe hejuru. Ngo arebye, ngo abona hejuru, ntiyabona yuko hari ikintu kiri kunyeganyega. Ngo aribwira mu bumenyi bwe, aravuga ati banza hari impamvu hatari kunyeganyega, nuko hatuye Imana. Haleluya. Ngo hatuye Imana aho n'ibindi byose byanyeganyega, aho nta kihanyeganyeza. Ubu ngubu nubwo ibintu biri kunyeganyega, ariko nta kinyeganyeza intebe y'Imana, nta kintu gihagaritse Imana umutima. Imana yo byose iracyabifite muri kontrole yayo, kuko ni umukozi w'umuhanga, izi uko byatangiye, izi nuko izabishyiraho iherezo. Nimukomere, nimuhumure, Imana yacu kubera urukundo rwayo, rwa rufatiro rukomeye rugihagaze, iracyatwitayeho kandi iracyadufiteho umugambi mwiza cyane. Haleluya. Nuko rero Ezekiyeli ngo arabwirwa ngo Abisirayeli dore uko bameze, ngo baribwira ngo Imana yaradutaye, baribwira ngo ibyiringiro byacu biraheze, ngo amagufwa yacu arumye. Ngo ariko ngo dore icyo ngiye kubakorera. Imana yari iri gushaka kubwira Ezekiyeli ko igihe kizagera ikagarura Abisirayeli mu gihugu cyabo. Murabizi neza kandi yuko iyo muvuma yo gutaha kwa Abisirayeli basubira mu gihugu cyabo yaratangiye, nubwo bakinyanyagiye benshi bari hirya no hino, ariko yaratangiye. Icyambere cyabaye nuko igihugu baragisubiranye, baragifite igihugu cya Isirayeli, ngira ngo kuva mu 1948 muri iki kinyejana giherutse cya 20 nibwo bongeye kubona igihugu, ariko bari bamaze imyaka myinshi cyane nta nibendera ry'igihugu bafite, icyo gihugu kitazwi, icyo gihugu kitemerwa mu ruhando mpuzamahanga. Ariko igihe kigeze, kubera ubu buhanuzi, igihugu cya Isirayeli cyaravutse, kimaze kuvuka ibendera rirongera rirazamurwa. Ubu rero ibyo biracyakomeje, n'ubundi Abisirayeli bari hirya no hino, ariko muri uwo mugambi w'Imana bagenda bataha iwabo, basubira iwabo, kuko bifite ubuhanuzi bubishoreye bukomeye cyane. Imana rero yari iri kubasezeranya ko izabasubiza igihugu, yari iri kubasezeranya yuko izongera ikabagira ishyanga rikomeye. Murabizi yuko Isirayeli none ni igihugu kizwi kandi gifite amateka akomeye. Reka nze mbabwire rero ngo ibyo Imana yari iri kuvuga bwari ubuhanuzi bwerekera Isirayeli, ariko bunerekeza no ku bandi bantu, no ku yandi, no ku itorero ryayo. Itorero mu gihe tugeze ugasanga abantu babuze ibyiringiro, Imana ibigifite umugambi muremure. Mu bihe
turimo none, hari igihe abantu babonaga ibintu byinshi cyane biriho bakibaza ariko se itorero rirahari, itorero byagenze bite? Bati itorero ryari irya kera, tungubu turabona ibintu byose ntidusobanukirwa, ntitumenya. Bamwe ndetse bagacika intege bakavuga bati ngewe numva n'itorero narivamo, ndumva nakwigendera, byose bisigaye ari kimwe, ndumva najya nsengera iwanjye mu rugo, ndumva najya nakwibera mu byo nshatse, n'abandi bose byarabayobeye. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo itorero ry'Imana rirahari, itorero ry'Imana riracyahagaze, nyiraryo ryitayeho. Kandi reka nze nkubwire, nubwo hari byinshi wagiye ubona bitagenze neza nk'uko byari bikwiriye kumera, ariko haracyari ibyiringiro. Haracyari ibyiringiro ku itorero, haracyari ibyiringiro ku bategereza Imana, haracyari ibyiringiro ku basenga Imana, haracyari ibyiringiro ku bashaka kwera no gukiranuka. Itorero riracyafitiwe umugambi mugari, umugambi mwiza, umugambi w'Imana. Itorero ry'Imana nimukanguke, nimukomere, ntimwibwire ngo byararangiye. Itorero ry'Imana riracyahari, kandi Imana iracyarifiteho umugambi mugari mwiza cyane. Ahubwo nawe hirimbanira kuba mu itorero ry'Imana, hirimbanira kwinjira mu bera b'Imana, uhirimbanire gukiranuka no kwezwa. Kandi nyiraryo aracyarifiteho umugambi yuko igihe kimwe kitari na kera azaza akaryishyira ritariho ikizinga cyangwa umunkanyari. Niyo mpamvu ari kurinyuza muri ibi byose kugira ngo aryeze, aritunganye. Niyo mpamvu ari kwemera ko duhura n'amasomo nk'aya ngaya kugira ngo tugire ibyo twiga kandi tumenye. Yesu nabaha umugisha, haracyariho ibyiringiro. Ndagira rero ngo nerekeza mu gusoza nkubwire mwene data ngo nawe mu bibazo byinshi cyane uri kubona bikuzengurutse bikugose, humura, haracyariho ibyiringiro, kuko urufatiro rw'Imana yacu ruracyahagaze. Imana irakuzi, icyo ishaka gusa ni kimwe, ngo uvuga izina ry'Imana wese nave mu bidatunganye. Ngiki icyo Imana ishaka, irashaka yuko tuva mu bidatunganye. Nituve mu bidatunganye, ubundi Imana yo ifite igisubizo kuri ibi byose byakangaranije isi. Tuve mu bidatunganye, twihane, dushake mu maso y'Imana, ubundi Imana yo iraza kubikemura kandi izabigenza neza, nimuhumure. Yesu ashimwe cyane. Nashimye kushyiramo iriya ndirimbo ivuga ngo Imana igisubiza iyo bigeze no ku munota wa nyuma, igihe umuntu atekereza ngo ntibigishobotse. Ubu ngubu amahanga yose, abantu benshi cyane bahagaritse umutima, bagira bati ibi bintu, iki cyorezo kirarangira gite? Ariko humura, Imana igisubiza niyo bigeze ku munota wa nyuma, umuntu atekereza yuko nta kigishobotse, Imana iraza igasubiza. Nimugume ku rugamba, urugamba rwo gusenga, urugamba rwo kubwira Imana ngo Mana tabara, Mana turengere, Mana ngwino ubane natwe, Mana tubabarire. Mugume kuri urwo rugamba rwo kurwanya ibyaha, urugamba rwo kurwanya ikintu cyose cyatuma Imana itatugarukira. Urwo rugamba turugumeho, ubundi Imana yo iziyizira kandi izabigenza neza, izabikora neza. Yesu nabaha umugisha. Nyemerera mu gusoza dusenga Imana. Mwami Imana yacu, turagushimiye kandi turaguhimbaje kuko uri umunyembaraga, ni wowe nyiri ibihe byose. Turagushimira ukuboko kwawe kwiza, tumenye neza yuko iyo ukurambuye kujya gukora ibitangaza, kujya kwambika abantu imbaraga zo kugukorera. Ukuboko kwawe iyo ukurambuye kujya kutwereka icyerekezo tuganamo muri iri curaburindi ririho none mu isi. Turasabye ngo turamburire ukuboko kwawe, tutaza kurindagira muri uwo mwijima, ahubwo tumenye icyerekezo dukwiye gucamo, tumenye icyerekezo dukwiriye kuganamo. Kandi umwuka wawe wera akomeza abe hafi yacu, aduha ubwenge, atwigishe, tumenye Mwami ibyo ushaka, ibyo uri kwemera ko duhura nabyo. Ibyiringiro bya benshi byarasinziriye, ibyiringiro bya benshi byakubiswe hasi, ariko turagusabye ngo twunamurire ibyiringiro, twongere tugire ibyiringiro, tumenye yuko urukundo rwawe rugihari, tumenye yuko ineza yawe ku bantu waremye igihari. Tukomeje gusabira igihugu cyacu, dukomeje gusaba kugira ngo twese Mana twumve ijambo ryawe, twumve imiburo y'ijambo ryawe, itorero ryawe mbere na mbere, abanyarwanda muri rusange ndetse n'abatuye isi bose. Duhe kumva imiburo yo mu ijambo ryawe, duhe kumva ubutumwa bukomeye uri kuduha muri iki gihe kugira ngo tubuhagararemo. Mu izina rya Yesu Kristo turasabye ngo ube hafi ya buri muntu wese, kandi umwuka wera akomeza dusobanurire iri jambo
kugira ngo twese dukomeze kuba mu mwanya ushaka, mu mwanya wifuza. Komeza ufashe abantu bose aho bari none, ubahe ibihe byiza, ubahe gukomeza kukunezererwa no kwishimira mu rukundo rwawe. Urakoze Mana yacu, ni mu izina ryiza rya Yesu tubisabye, amen.